Illuminati. Ubundi Illuminati bikomoka ku ijambo ry'Ikilatini Illuminatus, tugenekereje bishatse kuvuga biti umuricyo cyangwa se ushagawe n'urumuri. Illuminati rikaba riri mu bwinshi, mbese ubwo nabashagawe cyangwa se umuricyo n'urumuri. Abantu bose bavuga amateka ya Illuminati bemeza ko ari agatsiko kibanga, ibyo mu ndimi z'amahanga nk'icyongereza bita Secret Society. Kakaba karashinzwe n'uwo bitaga Professor Adam Weishaupt, uyu akaba yari umwarimu muri kaminuza muri Bavari iherereye mu gihugu cy'Ubudage, hari tariki ya mbere Gicurasi umwaka w'1776. Uwo mugabo ariko ngo n'ubundi akaba yarasanzwe abarizwa mu wundi muryango wa Freemasons cyangwa se Freemason. Uyu ni umuryango ukiriho n'amagingo aya, ufite ibyicaro mu mijyi igiye itandukanye nko muri Dar es Salaam ho muri Tanzania no muri Nairobi nk'umujyi mukuru w'igihugu cya Kenya, ndetse n'ahandi henshi hagiye hatandukanye ku isi. Aka ni agakundi k'abantu cyangwa se umuryango uhuza abantu bagiye batandukanye, ariko mu by'ukuri bahuriye ku ibanga ubwabo bazi bonyine, ariko nanone ikizwi n'uko badasenga Imana, ahubwo bemerewe uwo bita umwubatsi mukuru w'isi. Ibyo abakristo bahita babifata nk'ugusenga shitani, se w'ikibi mu babi ku isi y'abazima aho kiva kikagera, nyamugenda mu b'imbere mu bapfuye kera. Ntuzigere wibeshya ko Freemasons ishingiye ku idini runaka, kuko muri aka gatsiko k'ibanga habamo abakristo n'abayisilamu ndetse n'abo mu yandi madini agiye atandukanye. Umuhanzi w'icyamamare Jay-Z n'abaperezida ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umuhanzikazi Katy Perry, Beyonce ndetse n'abandi nka ba Chris Brown, Lil Wayne, Snoop Dogg, Nicki Minaj na Justin Bieber ni bamwe mu bivugwa cyane ko baba ari mu baba cyangwa se bashyigikiye Illuminati. Illuminati nk'umuryango w'ibanga binavuga ko wibiramo abantu bakomeye cyane bagenzura abatuye isi bose kandi bakabakontrolana n'ibyabo. Niba waba utaranumvise Illuminati, birashoboka cyane ko waba warabonye ibimenyetso bavuga ko ari ibyayo. Muri byo reka turebere hamwe icyamenyekanye cyane kizwi nka mpande eshatu cyangwa se cy'Abongereza n'abagenzi babo b'Abanyamerika mu rurimi rwabo rw'Icyongereza bakunze kwita triangle. Kandi nanone turagaruka ku ijisho bita ko ribona byose rikunze kuba riri muri izi mpande eshatu, ndetse rigaragara no muri imwe mu note y'idolari ry'Abanyamerika. Aha kandi wahita unibaza uti ese ubundi kuki bene aba bakoresha triangle cyangwa se mpande eshatu irimo ijisho nk'ikimenyetso cyabo gikuru? Ndaje gato nabyo mbikubwireho. Piramide zo muri Egiputa, izo ntekereza ko nubwo waba utazi amateka yazo ariko wigeze kuzumvaho, izi ziherere hano haruguru mu gihugu cya Misiri ariyo Egypti y'ubu. Izi ni inzu zubatswe n'Abanyayegiputa ba kera bazubakira abami babo bitwaga ba farao bayoboraga igihugu cya Misiri ku gihe cyabo cy'ubwami. Izi piramide uburyo zubatsemo, urebeye uruhande rumwe ubona ari triangle cyangwa se mpande eshatu nababwiraga. Bene muri izo piramide niho bashyinguraga cyangwa se babikaga imigogo, kuko ntiyitwa imirambi yari y'abami gusa, niho bashyinguraga ba farao iyo babaga bamaze gutanga bashizemo uw'abazima. Izi nyubako cyangwa se piramide zabaga zubakanye ubuhanga bw'akataraboneka, igihe zubakiwe nta bimashini byo mu bwoko bwa katerepirari nk'ibikoreshwa muri iyi myaka, byifashishwa mu guterura ibibuye biremereye bivanwa hamwe byerekezwa ahandi. Ariko aya mazu yagizwe n'ibibuye binini biconze neza kandi biringaniye, bipima amatoni menshi cyane kimwe ku kindi, kandi bikaba bigerekeranije neza cyane ku murongo mu buhanga buhambaye, kuva hasi kugera hejuru ku mwisha ariho ku gasongero k'izo piramide. N'amaginga yaharakibazwa ubuhanga bwacuzwe muri iyo myaka ya kera kugira ngo ibi bigerweho, byarayoberanye. Abagize agatsiko ka Illuminati rero nabo bahisemo gukoresha ikimenyetso cya mpande eshatu bagendeye kuri izi nyubako za piramide ziherereye mu gihugu cya Misiri, ahanini bashingiye ku buhanga zubakanye. Ariko si icyo gusa, ahubwo kandi ni no mu buryo bwo gusingiza no gushimangira ubuhanga bw'abazubatse, dore ko nabo batari bazi iby'Imana y'Abakristo bari bifitiye izabo basengaga. Abagize Illuminati babikora bashaka kwisanisha n'Abanyayegiputa, kuko Abanyamisiri bubatse izi piramide bari abanyabwenge buhanitse hagendewe ku mateka ndetse n'uburyo zubatsemo. Kandi ikindi ngo ni uko n'ubwo buryo zubatsemo bumeze nka triangle ihagaze cyangwa se ishinze, hari imbaraga runaka ziba zibasha gukurura no guhuza nazo mu buryo bumwe se cyangwa ubundi. Ijisho naryo rikunze kuboneka muri triangle y'aba Illuminati bavuga ko rirebera hose icyarimwe, iri naryo ngo ni imwe mu mana zaho zisengwa n'Abanyayegiputa yitwaga Horus mu minsi yabo ya kera. Mu
mashusho y'indirimbo zimwe na zimwe z'abahanzi bakunze kugaragaramo bakubita ibimenyetso bigiye bitandukanye binahuzwa cyane n'iby'agatsiko k'aba Illuminati, ibyo bikanajyanana kandi n'imirongo imwe n'imwe y'abahanzi igaruka kuri Illuminati. Ariko bamwe bakabyita ko ari ukwikina cyaza gutwika bimanukira nko kwitirira ibintu bitari ibyawe, mbese abasheramishuye ukabashyiraho nabo bakemera bakajyaho. Hari inyandiko zimwe na zimwe zemeza ko no muri Illuminati kizwi nka lesisme cyangwa se irondaruhu nabyo ryakanagije amajanja yaryo ndetse rikanashinga imizi, bityo rero udashobora kuba kibamba muri uyu muryango wa Illuminati ufite inkomoko igira ihura n'umugabane wirabura, aho nta handi ni muri Afurika. Uri umunyafurika kuba igihanganye cyamuvuga rikijyana muri kariya gakundi k'aba Illuminati n'inzu zitajya zinaganya gusohora, kuko ibi ntago byashoboka. Ubwo rero ngaba bose babikoresha udusinye nk'utumenyetso twa Illuminati, maze abantu nabo babibona bagashya mu cyotori bagatangira kwamamaza uburyo cy'umunyafurika runaka akomeye muri Illuminati, uburyo ngo bumubeshyera. Ariko ni no mu gihe nabo bayibeshyeye, nk'uko benshi batanabura kubyivugira mu ndirimbo zabo zicurangitse neza mu gikundo cy'akataraboneka, kuko ibyo ari bimwe mu byo bagenerwa n'ababakoresha. Ubundi bakaza bakavuga uburyo cyari ntegerezwa muri aka gakundi cyangwa se reka nkita agatsiko, urugero rwa hafi ni nk'indirimbo yari hano yitwa SM. Ibi ngo nta kindi kibitera kitari iki. Abazungu barikunda cyane ku buryo wumva ko nta kindi kiremwa kiri hejuru yabo, noneho byagera kumwiraburaho bigahumira ku mirari bakamwongeraho uburimiro. Bityo ntabwo bashobora kwemera mukarage kuyobora no kugira ijambo nk'ibyabo muri uyu muryango wa Illuminati, dore ko intego yayo nyamukuru ari ukwigarurira isi ndetse n'abayituye. Gusa ikiriho nuko abirabura nabo bagira aho bahurira n'aka gakundi k'aba Illuminati kandi bakanakorana ku bya hafi. Umwirabura mu muryango wa Illuminati aba hari nk'umukozi cyangwa se materiyeri runaka ikontrolwa na remote cyangwa se ikizwi nka telekomande. Ku myanya yo hejuru haba hicariye abakoresha iyo telekomande. Abo ni abantu bake cyane bayobora abasigaye, ariko muri abo bo hejuru nta mwirabura cyangwa se undi wese ufite inkomoko muri Afurika ushobora kubarizwa muri bakibamba bakuriye ku gakundi. Hari abazwi nk'abamambure ba Illuminati ndetse nabo bakunze kubyirata, ariko burya ngo barakoreshwa ntibakoresha. Barayibuka bakabaye igikundiro n'ubutunzi, ariko nabo bakabaye inshingano batagomba kwirengagiza. Iyo uzinyuze ku ruhande kaba kakubayeho, bagushakira bakwica, bakakwikiza ukavaho, bagakorana n'abandi. Hari nabo bagenda bavugwamo impfu z'ibyamamare bigiye bitandukanye byagiye bipfa biri impfu zidasobanutse neza zanitiriwe Illuminati, aho dusangamo nk'urupfu rw'umwami w'injyana ya pop Michael Jackson n'igikonyozi muri hip hop cyamenyekanye cyane nka Tupac Shakur. Zimwe mu nshingano abayoboka aka gakundi bakunze guhabwa na ba kibamba babo ni ugushishikariza abatuye isi kwigumura ku muremyi wabo, bakabashishikariza ubutinganyi, ubugome nk'ubwicanyi n'ibindi bikorwa by'urugomo rukabije binakunze kugaragazwa n'amashusho y'indirimbo n'amafilimi agiye atandukanye. Tutibagiye kandi ndetse n'amatriple X videos nk'amafilimi y'urukozasoni azwi cyane nk'amapornography. Ibyo bakora byo ni byinshi ku buryo bitanshobokera ko nabibarondorera mu kiganiro kimwe, ngomba barebe nk'ukuntu bene aba batanga ibitambo by'amaraso mu ntambara baba bateguye mu mayeri abahambaye kugira ngo bamene amaraso menshi bayatambamo ibitambo ku bigirwamana byabo, bagateza impanuka ku butaka mu kirere no maze agambire gutwara ubuzima bw'abantu benshi icyarimwe, kandi bene izi mpanuka kenshi ni zinasobanuke neza icyaziteye. Nibo bagenzura isi. Kurwanya cyane bivuye inyuma ikitwa iyobokamana, iryo ni ihame ryabo rijyanana no kugira ubumenyi bwabo bwite bakabahanga mu bimenywa hejuru y'abandi mu buhanga nagereranwa. Kuri iyi ngingo murangemerangira icyo nyivugaho, mbabwire ko kandi abantu bakorera cyangwa se bakorana n'aka gakundi k'aba Illuminati baba bafite ubwenge n'ubuhanga buhanitse. Binavugwa ko mpande eshatu ari cyo kimenyetso cyabo gikuru, bityo n'ibintu byabo byinshi bikunze kuba bikoze muri forumire ya triangle. Igikunze kugarukaho cyane ni indege. Izi ziguruka mu kirere zikogoga ibicu. Indege ni ikimashini gikoranye ubuhanga buri hejuru byo guhanika, ku buryo ari ikintu kizwe n'ibyuma biterateranirije hamwe bikarangira bigize uburemere bupima amatoni menshi cyane. Ariko kigaguruka ku butaka kigakaraba ibicu, kandi ubwo ari nako gipakiye ibindi nabyo bifite uburemere bwo ku kigero cyo hejuru. Indege bivugwa ko nayo ikoze muri forumire ya bino bihangange by'isi byise abubatsi bigenga, ngo kuko nihagaze hasi ku butaka, uko amapine yayo abakora hasi kuri kaburimbo ari mu byiciro bitatu, burya ngo uramutse uciye umurongo yahuza bihita bibyara triangle nk'ikimenyetso gikuru cy'aba Illuminati.
uvuga kuri Illuminati ni ibintu bitoroshye abe na gato, byasaba kwandika ibitabo byinshi kandi ukagira n'ibindi bitari bicyo usoma, ndetse bimwe na bimwe twarabisomye cyane cyane nk'icyitwa The 13 Satanic Bloodlines of Illuminati, ndetse n'ikindi bita The Final Secret of Illuminati cyanditswe n'uwitwa Robert Anthony. Kugira ngo umenye Illuminati kandi byasaba kubuza ibintu byinshi byerekeranye n'udutsiko twibanga ariko nababwiye bita Secret Societies, bityo bikaba byasaba umuntu kugenda atandukira gato gatavuga kuri utwo dutsiko tundi. Ari naho ngiye kubasaba kunyemera nkabakatisha hirya gato ariko n'ubundi mu nzira iribuze kutugeza iyo tujya, maze nkababwiraho gato ku wundi muryango w'ibanga cyangwa se agatsiko kabitwa ba Freemason nigeze no gukomoza aho tugitangira. Aba Freemason ni agatsiko cyangwa gakundi k'abantu bishyize hamwe bagamije kugira ngo bajye hejuru y'abandi bose ndetse na buri kintu cyose kiberezwa kuri iyi si y'abazima. Aka gakundi kandi ngo ni nako kabyaye Illuminati, ariko Illuminati ikagira abanyamuryango bake ugereranyije n'iyi Freemason ndi kubabwira. Illuminati ni irimo abashefu bakuru bagomba gushyira gahunda zose ku murongo kugira ngo amahame n'intego byabo byose bizagerweho. Aba Freemason ni umuryango washinzwe n'abantu bashaka kwisanisha n'igihe cyo ku mwami Nimerodi, uyu akaba yari umwami w'igihugu cya Babuloni. Umwami Nimerodi inkuru ishobora kuyisanga mu gitabo cy'itangiriro dusanga mu gitabo cya Bibiliya igice cya 11 guhera ku murongo wa mbere. Aho umwami Nimerodi n'abantu be bageragezaga kuba ku munara muremure agasongero kabo kagombaga kwahuranya ibicu kagafungira feri ku marembo y'ijuru, kugira ngo babone uko bagera ku mana bo bitaga iyo hejuru ngo bahangane na imbona nkubone bajye mu mishyikirano n'iyanga bayinyaga ubutware bayikubite mabuso ndavuga pirizo. Barabubatse ibigenga bikoraga ibyo bashaka nuko babyumva nta rindi jambo ryo kubavuguruza bashakaga, ari nacyo cyari kibateye kugaba igitero gikomeye mu ijuru ngo bate Imana muri yombi. Gusa ntibyabakundiye kuko Imana yahise ibusanya ururimi bavugaga, guhera ubwo kumvikana babera ikibazo, umwe yatuma undi umwiko undi akizanira itafari. Uwashakaga itafari byihutirwa akamwihera ibumba, bitise bagatukana hafi yo kurwana, umugambi wabo wapfana utyo birapfuana baratatana. Aba Freemason nabo bagendera kuri iyo mitekerereze y'umwami Nimerodi n'abantu be nk'abanyababuloni y'icyo gihe, aho bagira bati twe turi abubatsi bigenga, abubatsi bubaka ibyabo kuba bishaka, intego yabo ari uguhangana n'Imana kuko yari nayo yonyine bumva ko ari isigaye hejuru yabo. Barashaka kuba bakibamba bidasubirwaho, iyo Mana bavuga ko ariyo yaremye isi n'ijuru ndetse n'abantu, bakayimwaza bakigarura isi byo kwinyaga no kwishimuta. Si njye ubivuze kuko izo ni intego za ba nyirazo, ariko ibyo bizajyanana no gukura ikitwa inyokomuntu mu kitwa ndetse n'igisa cyose no gushaka kw'Imana. Amahame y'aba Freemason n'aba Illuminati ajya gusa itandukana ryo ni hafi ya ntaryo, kuko niba nkurikiye neza nigeze kukubwira ko Illuminati nk'umuryango cyangwa se agatsiko nako ni agakundi kavutse byo kubyarwa na Freemasons. Mu busobanuro bwiza nshatse kuvuga ko agatsiko k'aba Freemason ariko kabanje kubaho, hanyuma mu bari bakagize baza kwitoranyamo umwe bajya ku ruhande bashinga irindi tsinda ry'abantu bake ariko bibihangange kurusha abandi mu bari basanzwe muri Freemason, maze ako gakundi bakita Illuminati. Ndabashimiye cyane abo twabanye mu kiganiro, murakoze, Imana ibarinde.